Mwese we bigenze bite? Njye ko nari ndimo ndakoropa mu murima, bigenze? Umva nyine nkubwire, nigire hariya mu nzu, njye ngo tugiye gusenga. Njye Sinzi David nanjye yisohokanye. Mbabonye. Iyi ni intwaro, ntabwo nayisenga. Ndayibona, Urumva? ndabizi kandi. Hanyuma amajije kumwanga agiye gusenga, aratangira atokesha imyuka mibi iri mu nzu, atokesha imipfumu n'abarangi, atokesha za nyabingi ngo Abo ziri mu bose nzu hariya, bariruka. Atokesha abakurambere. Abarengana epfo iyo ngiyo za Kanyarira. Arirukanka ajyana za Kanyarira nk'uko ubivuze. Abarengana. Ariko uzi ikintu akoze, ikintu kintangaje? None. Ni ukuntu ari gutokesha ngo inyatsi, ngo umudayimoni w'inyatsi uri hariya mu nzu. Nese uko mbona ugiye Ceceka urabatira. nyine, ceceka mubwire. Ni gute uri kumwe n'umuntu muri babiri mu nzu, agahita avuga ngo arirukana umudayimoni w'inyatsi uri mu nzu, ngo uri muri iriya nzu? Nyumvira kandi. Turi babiri, turimo, turi mu nzu turi babiri. None ushatse kuvuga ko Bishatse kuvuga ko ari njye mudayimoni w'inyatsi yavugaga. None nagiye. Zana iyo Bibiliya nkwereka ahantu byanditse ngo Iki? tuzirukana abadayimoni, abazima, barangi n'imyuka mibi. Byanditse. Zana hano. Byanditse. Wowe. Byanditse. Zana. Bimbwira ndabyishakira. Reba muri Esiteri, murebemo ibice 24 umurongo wa ese ko mbona utangiye no kwiga, eh? Esiteri, Esiteri. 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 Murebemo mushake. Esiteri se? Ibice 22 umurongo wa 6. Esiteri ubanza yarimutse no muri birangiye, nta nubwo akibamo. Nyumvira Ni kandi. gute ntabwo ibamo, yarimutse. Ubu uragiye. Uragendeye bayi, ndagiye, muzagumanure Nese uburwayi. ubugiye. Waba imbwa, wakura, wakwiga, waroga, ni akazi kawe, ugende nigende.